Mu karere ka Rulindo umurenge n'uwatumba ahabereye amahano akomeye cyane ni mu gihe hano turi habereye impanuka hapfa umugeni abandi barakomereka. Ni mu karere ka Rulindo iyi mpanuka ngira ngo yarijije abanyarwanda benshi cyane yasakaye no ku nkoranyambaga nyinshi zitandukanye. Nje kubabwira ukuri, nje kubabwira ibyabereye hano mu karere ka Rulindo. Ni mu gihe imodoka yari itwaye umugeni yaragiye kurongorwa. Byarangiye rero akoze impanuka apfira mw'uno muhanda duhagaze. Igihimba cyonyine umutwe ntawo barawubura. Yego. Yaranambaye yari yambaye imikenyero kuko urumva ngo ubukwe bwere kuri paruwasi bari bakodesheje iyo sare bari gusaba bakanakwa akaba ari ubwo nyine banasezeranira. Ubwo rero bahageze imbere basanze ari igihimba gusa umutwe ntago bitaho mu byo kuwushaka bakuyemo abandi bagerageza guhamagara polisi ahagereye bashaka na ambulance abajya kwa muganga barabatwara. Nubwo nyine twaje kumenya nyuma ko ari abapfuye nyirango nenze umubare w'abitabye Imana ako hari abandi nyine baburemo ubuzima. Hano hepfo gatonya hari polisi yatubujije gufata amavideo kugira ngo tudasibanganya ibimenyetso. Batubwiye ngo baraza kutuhamagara dufata amavideo nk'abanyamakuru kugira ngo tudafotora imirambo kuko harimo benshi bakomerekeyemo. Nuko havuzwe uyu mugore wari ugiye gushyingirwa nako wari ugiye kurongorwa abandi nako bigize bavurwa kubera ko bakomeretse. Uwapfuye niwe wavuzwe. Yapfuye urupfu rubi cyane rero mbabwire ngo yapfuye urupfu rubi cyane ubwo yangiritse bamukuye mu modoka barimo bashyira mu mashashi bazingazingira mu mashashi kugira ngo imodoka ya maruge imujyane. Abapolisi baravuze ati mwebwe mugiye tubanze dukore ibyacu birangire namwe nk'abanyamakuru muraza mukore ibyanyu. Ahangaha rero polisi iri hariya hepfo gatonya ndaza kuhabereka neza dore ndahabashyira kuri kamera muharebe naho turaza kuhagira ukuntu byagenze. Rero uyu mugeni yaje kwitaba Imana ubwo yaragiye gushyingirwa. Mama yapfuye urupfu rubi cyane. Nari magaze hano ruguru ndi kureba ibyo ari byo ariko nyine numiwe kabisa. Yapfuye kandi Imana imurinde ahantu bari umujyane kabisa. Imana imube hafi kabisa. Iyi mpanuka yabaye uhari wabirebaga cyane kabisa. Iyi mpanuka yabaye ureba Bona ndi kubireba n'amaso yanjye. Iyi mpanuka yabaye sangahe? Yabaye hafi saa 9 genda kwirato. Yabaye masa ya saa 9. Uyu mumama se yahise apfa neza arafashiramo umwuka. Gusa ambulance yahisiza iramufata bamushyira muri ambulance barareba niba gifite umwuka basi bamukomezanya gusa nyine twabonye nkaho ntabwo akiri ku isi tu. Bivuze ngo yitabye Imana kuko hari abaturage bamaze kuvuga yuko bamukuye mu modoka yabaye imirambo bamushyira mu mashashi ya moruge. Aho nari magaze hano ruguru ndimo kuvuga ngo ese ko mbona bari kumushyira mu ishashi bibaza ese uwo muntu ntabwo yaba akiri umuzima bataramupima. Nimba umuntu bamushyize mu ishashi bivuze ngo ubwo yitabye Imana. Bongeye sinari mbizi napfuye kuyibona gutyo tu ariko nyine ni nkaho yitabye Imana gusa. Nibwo bwa mbere ubonye umuntu wapfuye? Ntabwo ari bwo bwa mbere gusa nyine nabonye benshi. Iyi modoka ngo yari mu bwoko bwa tagisi yari ijyanye uno mugeni ngo yari umugeni wari ugiye gusezerana n'umugabo wiwe. Ino modoka yari mu bwoko bwa tagisi yakoze impanuka? Ni ka tagisi gatoya nyine urakazi kakandi kajyana hano Igisenye hano henshi. Ni kano gatagisi niko kakoze impanuka. Ese nkawe wabirebaga ubundi impanuka byagenze gute? Imodoka yikubise hasi ute? Imodoka yavaga hirya he? Byagenze bite? Byasekuranye yarenze borodire byagenze bite? Imodoka ni nkaho itarenze borodire yarimo kugenda. Shoferi sinzi ukuntu yarangaye agiye gukata nyine akatira ku giti nyine tu. Imodoka igonga igiti. Ubwo nyine umuntu wamugeni yahita yigendera nyine. Umugeni ahita yitaba Imana.